ukabuzi ngo ugiye guterana n'abantu birinze inzoga kuva kera binywera amazi gusa bakinywera n'igikoma ukaza wanyoye urwarwa ariko ubundi bagutuje mu ijuru wazasengera muri hebara ni ikibazo mbaza muraho buriya bagutuje mu ijuru wazasengera byari wayigurira kwandi iyo dukurikiranye amateka yo mu ijuru dusanga mu ijuru hari amagambo ari hano mu byahishuwe mu gice cya 22 hari amagambo ahari n'abana bawe babikigirwamana akazi wabonye kabikigirwamana umugore umusheri wabonye ari ikibazo kibagaho mu bantu bari kubyara muri iki gihe mu nyumve neza akagenda gatwita kandi kuko abizera bakamusabira bigasoza abyaye yamara kubyara maze umwana we uruhinja akagenda karuhindura ikigirwamana amezane ari gushaka kiriza ngumba iwacu hari imyambaro yitwa batindi barigegeza ibara y'urushinge akambara inkweto hari inkweto zitwa za kadashi y'ibihumbi 18 munyumve neza akagenda agashaka imyambaro aragenda agatwikira umwana muri uku kumutwikira umugabo we akaba yambaye boda yambaye ariko burya abagabo bakunze kubindusha akaba yambaye ipantaro y'icyatanu yikoboye akambara ishati y'icyatanu nuko akamukurikira ngo bagiye kwakiza abana rero nuko abantu bati uriya mugore n'uwande bati ko ari uwa Bosiko Bosiko ari hati uri inyuma ye ati ko ari nk'imbwa ye umugore amaze kubyara ari kinambabaza rero iwacu babyaye abagore bagendaga bagiye gusura baramuhereza amafaranga baramuha amafaranga bikagaragara ko yambara ibihumbi 120 aje mu rusengero yaje gutura akavana agahazana 500 500 gatarimo n'igikosi cy'umusururu ngo niyaje gutura Imana ngo ari gushima ko Imana itemeye kagwa kwiseta ayiga Mana we ariko ubundi abantu baracatura bazirikana ko Imana iba yabahagazeho ariko uzi kugira ngo utwite umwana amezi 9 mu nda utaza aho ari guhumekera utaza aho yituma utaza uko aryama ukazabyara umwana muzima ufite amatwi n'amaso bigasoza uje gutura 500 baragutwereye ibihumbi 200 wambariye ibihumbi 180 Imana rero irihangana ikigirwamana ni ikintu cyose wazagikunda kuruta Imana icyo kigirwamana rero mu kugana Yesu baravuga ngo ikigirwamana cya benshi ni mamoni na amafaranga umuntu akaba yarasanzwe akenye yarazindukiraga mu rusengero karekare none hatangiye kubonera akazi hatangiye kweza ikirayi nawe atangiye kuja abandi baratangiye guhumuka nibwo atangiye kuja raza saa 4 z'amanywa aya mafaranga wagize ikigirwamana nyirukuyatanga burya Imana ni yitanga imigisha yego imigisha abantu bose bigamba hari abantu bigamba ngo barazwi nguzwi n'abantu nuko Imana ibara gutunza inkoni ngo iyi migisha ituma abantu bagukunda mwikisi cyangwa nze no kubwira abantu babirasi ugasanga ari kwirata ari kurirata n'izuru uko nanje ndi naryo utinje nshaka kwirata n'amaguru uragenda je sinkicara twasi ko dufite amaguru hari nabirata n'amaso bakayahindura ukundi amaso ko twese tuyafite utekuje urizamura uretse Imana yaguhaye imigisha igatuma bagukunda igatuma bakwemera naho nawe umeze nk'abandi Imana irahamagara abo kuyikorera rero iyo dukomeje gusoma dusanga abantu bagomba guhimbaza Imana mu kwirinda rero byasabaga ko umutambyi ava hera cyane ngo asanga umunyabyaha yamaze kwitandukanya n'icyaha bitabaye ibyo yarabembaga ushobora guhamagarwa rero urumwe mu itorero kugira ngo hagararire amategeko y'Imana ubu turi hano turi benshi
ariko muri uyu mugoroba no muri aya mavuna mu gihe turi kwibaza ko abashitsi batari kuza, Imana ishobora kongera kuza kumpamagara ngo nze nkubwire ko ugomba gukomera ku mategeko y'Imana uri umwe mwitorero, abandi bakaba ari abaherekeza. Kandi mu baherekeza birigwanye n'umugeni bose siko batahaga mu ndaro. Muri uyu mugoroba rero birasaba ngo utekereze, ariko waba uri umugeni cyangwa waba uri umuherekeza. Niba uri umuherekeza, ariko ubundi mbabazi, ninde mugeni waba arashingirwa ku wa kane, ku wa gatatu? Hamwe niho nabonye umukobwa umwe ubukwe bwatanye agiye kurya imikati, yagiye kwisukisha imisatsi, umusore wamureshaga mbere nuko aramubwira ati reka nkusezere nkugurire fanta n'umukati, ati ibyo byo nta kibazo. Baragenda bicara nk'ariya begekaho. Umuhungu agatekereza ukuntu yamwumviye ubusa, ati rero ubejo bundi raba wambaye agatimbo. Umukobwa ati mvaho, ukunyibabariza mvaho. Ariko abari hanze nabo bati uwo muntu uri kuvuga ngo bari kumubabaza aya ari mu biki? Nuko abantu barahurura. Umuhungu agatekereza ukuntu yamumariye amafaranga. Burya hari abakobwa babakeyeye akananirwa gusaba sena nyina miti ati sheri miti you. Ujuratinya niba uri umukobwa ukabona ufite telefone kandi ni touch ikamaraho mo ayo gupipa amezi 3, amafaranga 3 gusa yo gutesha umutwe w'abahungu pepa gusa. Ngo ubwo sheri ngo arantekereje. Bisoza umukobwa abantu bahuruye wari kurya umukati n'irindaza, ariko akavuga ngo nyibisirizwa n'umuhungu. Bamutuma ati wa mukobwa murasezerana ku wa kabiri. Bamugeranyije mu cyumba kandi ari gutaka. Umukobwa yagiye gukuraho akabuye kari gafashe urugi, asanga abantu bose bayakanuye. Umuhungu rero yari umucuruzi. Nuko umukobwa ati mu izina ry'Imana nta kintu twakoze. Ubwo atangiye kurira. Umuhungu wari umusabye barasezerana ku wa kabiri, hari ku cyumweru. Amubwira ati umva, niba ari imikati wari ushaka iyo umbwira nkagura ikarito, niba ari ifanta wari ukumbuye iyo umbwira nkagura ikesi. Ifanta niyo yatumye uja mu cyumba bagukingiranye n'umukati umwe. Umukobwa ati mwiza Imana niko byagenze, byashoje ubukwe butandukanye. Kabibutse iki kintu rero, nubwo abantu bandavura muri iki gihe, mwijuru ibintu byaruzuye. Byo kurya birahari, Yesu ashimwe, ibyo kunywa birahari. Ibi biturarura nabwo habigiye tubikurikiye tukabigwamo, ariko ijuru ryo ryiteguye abazaba batsinze. Muri aya masaha rero Imana irahamagara abandi abazakora mu saa ya 11 uko ubusanuzi butubwira. Ni amagambo avuga ngo bazabwiririsha amaraso yabo, kuko bazaba babona yuko igihe kigeze cyo kugira ngo Yesu agaruke. Bazemera gupfa aho guhemukira umwami wabo. Ariko urebye ukuntu abantu bahemukira Imana muri iki gihe, bamanje baba bakene bakunda Imana ibakijije imigisha yose bashukiweho, ubu ntago wababwira ibyo kwirinda ngo babyumve, amatwi yarapfuye. Imana izahamagara abasa 11 bazaba bakumbuye, mu gihe abandi bazaba bamaze kurambirwa. Imana izahamagara abo kuyikorera ngo bazemera gupfa. Bazasorezwa isomo rivuga ngo umva bahaza amagara yabo ntibanga no gupfa. Niyo mpamvu Imana izabimura ikabakura mu isi y'abagerageje bagatsinda, ikabajana aho batazongera kugeragezwa. Muri uyu mugoroba rero kamibutse ijambo ry'itangazo. Mu ijuru ibyiza by'agahebuzo biradutegereje. Biragusaba ngo ibyo urimo ubigabanye, wongera amasengesho. Nubwo ibyamaze kuduteshura bihari, ariko hari Imana yatuma wongera kubisubiramo. Imana idufashe muri uyu mugoroba, kandi Yesu ugira neza atumenyesha aho igihe kigeze. Duhite mu mwami wacu tubikunze, kuko azadutabara mu gihe bizaba bikomeye. Niko gusenga kwanjye namwe. Icyanyuma abantu bari mu kaga, Yesu aragutabaza. Mu ruzabibu rwanje bugorobye, nyiri uruzabibu babwira igisonga cyati hamagara abahinzi ubaha ibihembo byabo, utangirire ku banyu mugeze ku bambere. Abatangiye mu isaha 11 baje, umuntu wese ahabwa idenari imwe. Ababanje baje bibwira yuko bahembwa ibirutaho, ariko umuntu wese ahembwa idenari imwe. Bazihawe bitotombera nyiri uruzabibu bati aba banyuma bakoze isaha imwe, ubanganije natwe bahingitse umunsi wose tuvunika twicwa n'izuba. Nawasubiza umwe muri bati mugenzi wanje sinkugiriye nabi, tuzi ko twasezeranye idenari imwe, ngiyijyane ugende, ko nshatse guhemba uwanyuma nkawe. Mbese hari icyambuza kugenza ibyanje uko nshaka, kundeba igitsure kuko ngize ubuntu. Uko ni kabi nyuma
bazaba b'imbere kandi ab'imbere bakazaba b'inyuma. Se amagambo uyu mugani urababaje cyangwa ntubabaje? Uyu mugani urababaje iyo utari wasobanukirwa n'uyu mugani, usanga uyu mugani ubabaje cyane, kuko amagambo avuga ngo abantu batangiye kare bazinduka kare baje gushaka akazi. Nuko burya ubuhanuzi butwereka ko umunsi utangira nimugoroba, izuba rirenze, ukazageza bukeye bwaho izuba rirenze, sibyo? Niyo mpamvu twemeza ko isabato itangira nimugoroba kuwa gatandatu ikazageza bukeye bwaho kuwa mbere. Nibyo ntabwo tubyumvikanye. Isabato itangira nimugoroba kuwa gatandatu ikazasoza kuwa karindwi nimugoroba, siko bimeze? Si rero iyo dukurikiranye aba bahinzi babyutse kare cyangwa se bahagurutse baje gushaka akazi, burya amateka atwereka ko aba bahinzi bagiye guhinga mu ruzabibu. Nyiri ruzabibu akaza akababaza ati muje mu ruzabibu. Burya bagiyemo, nyiri ruzabibu yarashinzwe kureba uko uruzabibu rwe abantu bari kurukoramo. Arongera aragenda, abonye ari bakeya aje guhamagara abandi saa tatu asanga abantu bahagaze, ntabwo bari bazi ko barabona akazi. Nuko nabo arababwira ati muje mu ruzabibu rwanjye, kandi na saa sita na saa cyenda bigenza atyo. Asanga abantu nta cyizere bari bafite cyo gukoramo, nabo arabahamagara ati muze mu ruzabibu rwanjye. Niko byagenze na saa 11. Saa 11 abantu batakizera ko barabona umubyizi, bazi ko nta wabahamagara. Uyu muntu abagirira ubuntu, cyangwa se nyiri uruzabibu abagirira ubuntu, nabo arabahamagara ati muze mu ruzabibu rwanje. Byashoje aba saa 11 bagiye gukora, ariko kuko bakoranye imbaraga cyane, nyiri ruzabibu arababwira ngo, abwira igisonga cye ngo gende uje guhemba, uhere ku ba saa 11 usubiza ku batangiye kare. Mwumva biba mu bantu rero, aba batangiye kare bagiye babona bahereye ku ba saa 11. Ahari bibwiye ko nyiri ruzabibu yakoresheje ikimenyane, ariko ni ubuntu yaragiriye abo bantu. Atangira kubaha idenariyo, n'abasa 9 baha idenariyo yabo, n'abasa 6 idenariyo, n'abasa 3 idenariyo, n'abazindutse kare saa 12 bahabwa idenariyo. Abo bazindutse kare rero barivovota batumva twe twahingitse kuva mu gitondo turi gukora, utunganije n'abakoze saa 11. Nuko uyu nyiri ruzabibu asubira muri aya magambo aravuga, tumva rero kuri kundeba igitsure kuko ngize ubuntu. Bishatse kuvuga iki iyo tubihuje n'ubuzima tubamo? Burya abantu bihanye kera, yenda kamere muri za 90, kuko nimwe nihaniye muri cyo gihe. Abihanye muri 90 bakarwana no kutanywa ibisindisha, none muri 2 bakaba bari kubinywa. Abazahamagarwa 2025 bakaba bapfa baramutse bihanye, bazaje mu ijuru. Gize ingorane muraho abantu bashobora guhamagarwa muri uyu mubatizo tugiye kuzabatiza ku isabato izaza kuri 22, baramutse bihanye babikuye ku mutima, ubugingo buhoraho bazabuhabwa kimwe n'abihanye kera. Ubugingo buhoraho pastor azabona, nabo bazabatizwa ejo bundi nibwo bazabona. Mbese Yesu agira ubuntu. Iyo dukurikiranye rero aba bantu bakoze mu ruzabibu, dusanga isaha y'ubuhanuzi itwereka ko, cyangwa se katubaza ngo mbese tugeze ryari? Bibiliya yawe yagusubiza Adamu niwe wa mbere wahamagawe kugira ngo yinjire mu ruzabibu. Cyakora akora mu mwijima, yakoze mu mwijima nk'uko nababwiye. Umunsi utangira nimugoroba izuba rirenze. Ubwo umunsi wari utangiye, Adamu aje mu ruzabibu. Navuze amateka ya Adamu ko byagenze, bigaragara ko amaze gutsindwa. Burya byabaye ahura n'ikibazo gikomeye, ndetse amateka y'ibyanditswe aratubwira ngo mu bantu bazababara bazagira agahinda nta uzahwana na Adamu kereka Yesu gusa witangiye ibyaha by'abari mu isi bose. Yarababaye, arongera arababara. Umugore wari kumukwena amubaza ikibazo ngo mbese wowe ko wari uri umugabo nkazana itunda waririye ute? Ibi nkunze kubibona mu bantu, umugore n'umugabo bakemerekanya bati katuje gufata amafaranga muri banka, kandi kuko yayageza mu rugo n'umugore nawe akayaryaho imikati ndetse n'icyaya akakinywaho, byaba ngombwa na sukari akayinywaho ku gikoma. Ariko byaba bibaye amadeni abaye menshi, umugore agahinduka umugabo we. Bavuze bati baragurisha hariya, umugore ati kirazira ko wari uri umugabo ubonye ko agiye kuba menshi wayafashe ute, kandi igikoma baragisangiye.
barasangiye na za fata, yemwe barasangiye no kurya umunyenga. Burya hari abantu bitembeza no mu mategeko y'ibi bitabo byacu, abantu bafite amikoro yo kuba bifite. Burya ni byiza ko watemberana na madamu, nta mpamvu. Baravuze ngo ni iki kiranga injiji? Mwumve neza, ikiranga injiji ni iki? Injiji zirangwa n'iki kintu: kuba atarageze mu ishuri, kuba nta rugendo na rumwe yigeze akora. Ko munsese nkomezemo cyangwa ndorere? Kuba atarageze mu ishuri, nta rugendo na rumwe yigeze akora, nta nubwo yigeze ahakwa, ahubwo yavukiye mu byuzuye. Icya kane, injiji kane ni idana n'abandi. Injiji ngo injiji none wayishakira he? Iyo itari mu buriri ibiri mu gikoni, iyo itari mu gikoni ibiri mu kirare, mu kirare ibagiye ku musarani. Ni ahantu hane. Murabyumvise se? Mu rugo nta njizi zirimo, ku buryo umugore wamutunga ariko ubu igikosi cy'umusururu gisigaye kigura ngati meruka yo mu kwa munane kundi mwaka. Ko mana yaje, none sabune nangahe? Ubu dufite abagabo batwaza abagore babigitugu, ari umunyu wa 300 ni umugabo wuzana, sukari ni uyizana, ikibiriti ni ukigura, isabune ni uyizana. Mbese umugore we atari mu cikoni yabaryamye, ataryamye yaba ari mu kirare mu birayi, atari mu birayi ubwo yaba yagiye kuri wese. Kwirigura mubazi byo mu soko ubu muhemukiye, kumubaza iby'Imusanze ubushaka kumuhemukira, nta byazi. Ariko burya twarabohowe. Niba twarabohowe birasaba ngo ubohore nabo mu rugo, ubaho imiyaga nabo bamenye indodesha aho zigeze. Nangwa ndi gutukana nkatura bari kunkurikira, nta ndukizi hari mu rugo. N'umwenda ku buryo uzanira umugore umwenda w'umutuku we yarashaka ubururu, ngo urukwitwaza ngo aramusengwa agiye mu soko ngo bakamuhafana ngo bamutereta. Wagize ku muntu ari Imana imurinda, igitsure cyawe nico cyarinda uwiwawe. Ko mutari kunsubiza se? Ntabwo muri kunsubiza pe. Rero ikiranga injiji nico ngico. Ntabwo ushaka kumwica wamugera mu birayi. Ubonaga rero mu bagara ry'ibirayi nanga muryuhira yarabaye akavura ivundi. Kandi umugore w'umusirimu umugabo akirirwa nagotomera ubushera, haranywa na zafana, umugore tomera ibizi. Hari igihe ujya kumubona kubera kuko yahindanye akaja kweguka mu masaha 10 waje kubona ukabona umwana yafashe ibere ryene menya. Tuko kuko yananiwe, rimwe rikaba riri hano irindi riri hano, amaze turamugore no wandi ati umugabo wese ntacururizaga hara hepfo, ariko tihakandagira muri butiki. Kandi ubonye ubukobwa bwiri namo wakumirwa, biragusaba ngo udohore kuko nawe Yesu yarakubohoye. Haleluya. Adamu rero yahamagawe mu gihe cy'umwijima, akora mu ruzabibu. Mu gitondo ahamagara Mose. Burya ngo mw'Egiputa hari mu mwijima uteye ubwoba, Imana yemera guhamagara Mose ngo akure abana b'Abisirayeli mw'Egiputa. Izuba rirashe, musabana naryo hari amagambo ari hano 2 yerekana ngo Imana yahaye Mose amategeko 10 kugira ngo abantu baje barasenga Imana yo mu ijuru yonyine. Noneho hari amategeko y'imihango yasuraga ko Yesu azapfa, ngo aya mategeko yasuraga ko Yesu azapfa akazuka, ngo yarayo gutuma Yesu ngo azaza bamuzi kuko abatambaga ibitambo. Iki ndakirebaga, Imana yaradohoye Yesu amaze kuboneka, urupapuro uruturega yararubambye ku musaraba rw'imihango. Ariko abakera bakoreshaga ibintu byo gutamba. Murebe iyo yabaga ari umukene muturanye kandi bigasaba ko iwabo bakoze ibyaha, byabaga ngombwa ko Abisirayeli barindana, ubwo kwabaga ari ukuja gushaka inuma. Inuma rero iyo byava ngo nitaboneka umunyabyaha arapfa, byasabaga ko abaturanyi, kuko inuma ntiwashobora kuyifata. Umuturanyi umwe yabaga kuri iki kirunga, undi muryango wo kwa pasoro ukaba hano hejuru kuri Muhabura, umuryango wanje ukaba hirya hakurya kundi musozi, ku buryo barazenguruka bagose aho inuma ziragurikira hose. Nuko inuma ikirukanka ubwo ni mu gitondo,
kuva mu gitondo inuma iri kwirukanka yaje kugwa kuri uriya musozi, abuye umuryango bati have, inuma igakomeza yaje kugwa kuri uriya abaraho hakurya ati have, inuma ikirigwa iritarura ngo igihe bigeze nka saa 8 maze kunanirwa amababa ikagwa, umunyabyaha akayifata muri w'abaturanyi, nuko akavuza impundu akavuga ati mva rero nimutahe igitambo kirabonetse. Rero ubu ngubu ukurikije akazi gahari, ukurikije buri wese imipanga bafite, haramutse bigaragaye ngo ibitambo biragarutse kandi umukene birasaba ngo abone inuma, abakene bapfa bagashira. Ntago wabona igihe cyo kumutaho ugiye kuyegurira ibirayi, ntago wabona igihe cyo kumutaho ushaka kwigira mu mujyi. Muri mwe sininde wafata igihe ngo ategereje umuturanyi we ngo adapfa ngo aje kumwunganira mu byo ari gushaka. Arahari buriya, kubera kuko imirimo yadutwaye iby'isi bikatumaramo imbaraga. Ba Mose icyo gihe cyabo abantu barakundanaga cyane, bigasoza igitambo bakibonye. Nuko iri torero cyangwa se uruzabibu, izuba rirashe ati muje mu ruzabibu rwanje, ari iyi si muzahabwa ubugingo buhoraho. Abanyabyaha b'abakene batangiraga korora intunguro z'inuma. Rero bari basanzwe batamba, burya habaga igihe batambye inka, ubundi bagatamba amahene, ubundi bagatamba amatama. Hari kitonerwa umunyabyaha wabaga yakoze ibyaha, yatumizaga bene wabo kugira ngo bamurwaneho. Nibyo maze ndi kubabwira, kugira ngo baje kumushakisha inuma. Byari ngombwa rero kurindana ibyaha, ariko ubu ngubu nta gihe wabona cyo kurinda n'umugore n'umugabo. Ubu ngubu kugira ngo ubone bari kugendana, ni ijambo ryasohotse muri no minsi, ariko rimbabaza cyane ngo nubona umugabo ari kugendana n'undi, ari kugendana n'umugore begeranye, ngo uramenya ko atari umugore we. Umugore we waramuhaze, himwe ari muzi ko hari n'abaje kuryama ariko akarara yarikanuye. Kugeza saa 5 ari mu mibare, saa 6 mu mibare, saa 11 inkoko yateye ngo nibutse ko hari ibyo ntujuje neza, akaba arahagurutse. Ushobora kubona abantu bari mu nzu ngo bari hamwe mu cyumba, ariko umwe arasinze undi ari kureba. Ariko ibivuga murabyumva, kuvuga ngo abonye umwana wo kugira ngo aramutembeza nk'ibi mbabwiye ngo ibi bitabo byemeza ko ugomba kumutemberana ukamwereka ngo burya ku Kivu ni guca hasa, dore ni Kigali Nyabugogo za etage uko zimeze, ukabona uko nawe akavuga ati burya siri buryo, burya niba hari akaga kububitsi ugera ku 500 wakuye ibirayi ukabimarira mu gifu, umugore we akaba atazi n'irwamagana kwirigura kira umuntu yagusengera ngo hirimbire. Si bivuga muri kubyumva buriya. None se mumariye iki? Aya mafaranga mumariye iki? Kandi uwiwawe arakoraga pe. Mbonaga abantu bazi gukora kugeza igihe barafata ifumbire risanzwe, ubu barabitsinze ngo ni ifumbire riva mu bantu. Uwiwawe ntarigirira ikisi, ntarigirira iseseme, akarifata akarishira ngo ibirayi bizere, byamara kwera ubu ntabwo azi Nyabugogo. Kumubwira ngo Igitarama, hehe n'Igitarama, harya inzira igiye mu Mutara ni hehe, ngo ntabwo mpazi. Abenshi bakunze kugenda ari uko ibyago byabaye, ariko wagombye gutemberana n'uwiwawe ariko muri gushimira Imana ko ibirayi byeze. Nangwa ndi kubosha hari gatira abasanzwe babizi. Mana kumenya paso, kumenya ndikosha bizera. Paso ari kuvuga ngo murabizi uretse ko mudashaka kubyumva, ariko ntabwo ndi kubateranya ngwiwawe ni igisambo, ahubwo adohoye yakumenye, yakwereka ko ntacu upfana n'ibyisi. Barabajije ngo ariko ubundi byisi n'abantu bapfana iki? Igisubizo ni iki: ntaco bapfana uretse kubiryaho. Ibi nkunze kubibona cyane bari imyaka maze mu buzima, ukabona umugore waramuzanya agahora buri gihe ari mu kirara, ari mu murima, ari mu bana, ari mu kwahira, ari mu nka, igihe cagera ngo arapfuye, ukazana agakobwa kazi kubirya we kandi kadakora, kazi gukaraba maze hasigaye kakabifiritiza. Uyu wawe yarabuze n'umunsi n'umwe wo kubikaranga. Buri gihe ataha, buri gihe saa 12 z'umugoroba ntabwo yatashe yacitse umugongo, none bavuga arapfuye pe. Bakazana kazi gukaraba, kazi kwiyitaho, kari kamenyereye za brochette Gisenyi.
kakazi hekenya we abantu ndio utanga bari kurira bati wa wundi wavunitse yapfuye narakimwariye akandi kakabirya. Rero muje muradohora nta muhanga w'ibyisi, nta muhanga w'ibyisi. Isaha y'Igihanuzi rero itwereka ko aba bagiye bakora mu ruzabibu rwose bose bakoze umurimo w'Imana kiranutse. Saa 3 toro ryahawe abayuda, izuba ricanye cyane, saa 6 na saa 9 intumwa zifata umurimo w'Imana. Yesu ashimwe. Aho niho hahagurutse abitwa Babiriya mu mirere. Aba ba saa 9 bari basanzwe baruka ku cyumweru, ijuru rirabazana. Mirere aracukumbura mu byanditswe, asaba ikimenyetso, humvikana amajwi, maze haza isomo riri mu Byahishwe 14:6. Mwubaha Imana muyihimbaze ku gihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Iri somo niryo ryaje burya kugira ngo abantu basobanukirwe ko abantu bagomba kuramya yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Barivumbuye hano mu gice cya 2 cy'itangiriro ku magambo avuga ngo, ubwo ndi kubwira abantu nirukanga kuko ndi hafi kugera ku ntego nkirekerera aho ngaho, kandi burya ubutumwa bwiza abantu bavise, niyo mpamvu ubona no kuza abantu baza basirita ibirenge. Je binaranyobera cyane, je ndibaza niba ari uko ndi gutambutsa ibyigisho nabi nabwo byanyobeye. Abantu bahaze kumva Imana Yezu umunsi wa 7. Isi n'ibirimo byinshi byose birangira kuremwa. Ku munsi wa 7 Imana irangiza imirimo yakoze, iruhuka ku munsi wa 7 imirimo yayo yose yakoze. Imana ihumugisha umunsi wa 7 iraweza kuko ari w'Imana yaruhukiyemo imirimo yakoze yose. Iyo tubona aya magambo avuga ngo Imana yaruhukiye mu isabato imirimo yakoze yose, dusanga aba ba Mireri bavumbura ko nabo bagomba gukora mu ruzabibu. Mu gice cya 14 ubutumwa bw'abamarayika 3 amagambo akavuga ngo nuko mbona marayika wundi aguruka ringanije ijuru, ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose, avuga ijwi rirenga ati mwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Kandi Imana yaremesheje inyanja ijambo ryayo n'amasoko ndetse n'ibiri, kuko yaravuze ngo kuwa 3 amazi atandukane n'ubutaka, ahumutse haboneka, ahumutse yitwa ubutaka, iteraniro ry'amazi Imana ryita inyanja. Iyi Mana rero tumenya ko ari umuremyi. Iyo twaje mu isabato, ndabwira abashitsi aba bamwe maze ndo guhereza na Bibiliya, mbamenyeshe ngo iyi Mana yaturemeye yifuza ko tugomba kuyubaha tukayumvira. Kandi amagambo akatubwira ngo burya kubaha Imana ni ugukomeza amategeko yayo, kuyihimbaza ni ukugira imibereho yo kwirinda. Kuko amagambo aravuga ngo muri umucyo w'isi. Yego, umudugudu wubatswe mu mpinga y'umusozi ntubasha kwisha, nta wakongeza itabaza ngo arikwikiriza inonga. Abari ku mucyanyi bonekera imbere y'abantu bose kugira ngo nibabone imico yanyu myiza bahere ko bahimbaza so mu ijuru. Abantu bashobora guhimbaza Imana bakurikije imibereho yacu. Hari ikintu mbonaga muri jiya dukunze gukora, ukumva ngo abantu bagiye gukora jiya cyangwa ingando, tukubakira inzu umuntu tukayirangiza. Twigeze dukora amavuna hitwi, twakoze ingando hari igatyazo, cyo gihe hari mu mvura turagenda turabumba turubaka, bisoza urusengero dutashe tururangije. Twubakira abantu amazu. Rero guhimbaza Imana, abantu bashobora guhimbaza Imana bakurikije ukuntu ubafashe. Kandi n'impamvu abantu ari ingume muri iki gihe. Yesu ashimwe. Burya mu nama z'Itorero haravuga amagambo avuga ngo urebeye itorero mu bo muturanye ntago waribona. Uretse nabo muturanye, itorero urirebeye mu mukuru w'itorero ntago waribona, ahubwo reba hejuru y'umukuru w'itorero. Haleluya. Hejuru y'umukuru w'itorero hari itorero na nyiri itorero, uwo ni Yesu umwana w'Imana. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yemwe ko mutavuga amena, ndi kubona wagira ngo mwaje mu soko. Yesu ashimwe. Hejuru y'ibyo abantu bareba hari Imana. Mwubaha Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Iyo tumaze kubona yuko tugomba kuramya yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, tubona ko muri uku kuramya cyangwa se kubaha Imana ni ugukomeza amategeko y'Imana, kuyihimbaza ni ukugira imibereho yo kwirinda.
ikibazo ni iki ngiki cyangwa se icyitonderwa. Iyo umutambyi yavaga hera cyane agasanga umunyabyaha utijujije ibyaha yahitaga bemba. Ikibazo ni iki rero, ko Yesu agiye kugaruka, aramutse agarutse muri uyu mugoroba habemba abantu bangana iki? Yesu agiye guhindukira, uzahirwe utazabemba. Nubu kugira muri aya masaha hafi saa moya turi kwamagirira abantu nibitware neza. Murebe hano tujyane bavandimwe, nta rindi deni rihari kereka Imana yakuremye ikaguha amahoro, ikaguha umutekano, yifuza ko wayumvira kandi ukayihimbaza. Tubonye ko kubaha Imana no gukomeza amategeko yayo. Ndayavuzeho ejo ngarukira ku mategeko ane. Impamvu ntavuze 6 guhera kuri ubasonye ko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Ntukice, ntugasambane, ntukibe, ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe, ntukifuza aryo rya 10. Nuko yose agenzereza ku bantu, iyo yacumuye ingaruka yayo hita uyibona. Ariko aya ne y'Imana, tukagira izindi mana mu maso. Baranditse ngo kugira izindi mana si uko umuntu azisenga. Ikigirwa mana ni ikintu cyose warutishije Imana.